kuvuga mu Kinyarwanda kuko turi Abanyarwanda, umuntu akabanza kubasha kwisobanura neza mu rurimi rwe, noneho muri finale bakaza kubabaza mu Cyongereza kuko nacyo ni ingenzi, ntabwo uzaguma mu Rwanda gusa, ugomba kujya n'ahandi, ariko inde cyane ku rurimi rw'Icyongereza agatinda kuko umuntu abasha kwisobanura mu rurimi rwe. Miss Rwanda Monaco bagomba kubazwa mu rurimi rw'Ikinyarwanda, kuko bagomba kugaragaza ibijyanye n'icyo gihugu. Icyo gihugu ntabwo kugira ngo ukirange ushobora kuvuga ngo gikoresha ururimi rw'Icyongereza cyangwa France cyangwa Swahili, ahubwo ni Ikinyarwanda. Nyuma rero noneho yo gufata iryo kamba rya Miss Rwanda, umuhe training noneho zo kwiga izo ndimi zindi, noneho azajya hanze ahangane. D'abord Miss Rwanda aba agomba kuzamara umwaka, none se niba muri uwo mwaka ufashe amezi atatu kwa training, azakora amezi icyenda yonyine kandi agomba kubikora kose. Kuri njye numva ko Miss Rwanda yabazwa ururimi rw'International kuko azajya muri Miss Universe, so numva rero byaba byiza ko yaba ari competitive byo kuvuga indimi neza. Niba ari Miss igiye guhagararira igihugu cy'u Rwanda, ntabwo aba agiye guhagararira isi yose. Ufashe Miss Universe wambwira ngo navuge igishinwa bishobore, ngo avuge icyo arabishobore. Ku bw'ibyo rero nakoresha umuco nyarwanda, niba agiye guhagararira u Rwanda agomba kuba ambasaderi w'u Rwanda. Umuntu uvuga icyongereza neza sintekereza ko ari ryo shingiro ry'umuntu ufite ubwenge bwinshi. Nyampinga w'u Rwanda akaba yazi ikinyarwanda neza, ariko akaba yazi n'izindi ndimi, kuko ntabwo azaguma mu Rwanda azajya hanze. Imishinga ari gukora wenda birashoboka azayifatanya n'abandi bo hanze batazi ikinyarwanda, abo bazayifatanya ntabwo ari bo bari obrije wo kumenya ikinyarwanda, ahubwo nawe yakabaye azi nibura indimi zibahuza n'abo ngabo. Hari ukuntu umuntu aba ari umunyabwenge ariko ko adafite uburyo bwo gusobanura atekereza akagaragara nk'umuswa, rero kuba bamubaza mu zindi ndimi ndabiprefera cyane, ahubwo bazabishyiremo imbaraga. 102.3 Kiss FM Street Talk, kavuga mu Kinyarwanda.